Asia mama Asia madamu wa Theogene nyakwigendera avuga ati Imana yambwiye ko uri umugore wanjye n'iki byose se nkamiriya se urabona nta uriya muntu uje kumushinyagurira kuko aracyari mu cyage cya morning aracyari mu cyage cyo kurira cy'icyunamo cyo kurira uwo yabuze uze muri cyage uje kumusonga nta mugaba akeneye kigege aka kanya ntago yagikeneye simbizo ukameze ntago ndi kumuvugira sindi umuvugizi ariko aka kanya ntagakeneye kuza kumubwira akagukeneye nk'umugabo nta nubwo yewe ari ngombwa kuza kumubwira kari wowe imana ahubwo ntekeza imana yabikubwiye wewe wagira n'umwete wo gusaba kujya imana kuko ari ukomeretse imana ibanze ibimubwira na bimwemeza sundi bwo umunaza imusange umunaza kuri social media abagira ngo tujye kumumfasha kumumwumvishiza kumumuterera nicyo shakubwira icyo kintu izina mbuga zazanye ikintu kitari cyiza ariko cyiza mu gacyo ariko bona kitari cyiza cyane ikiganiro Holy Room tukomeje kwifuriza kwineza Imana ikomeza kuba ku buzima bwawe nyuma y'indirimbo uyu munsi nabararye ko dufite umutumirwa tugiye kubana rero yitwa Dr. Bob Sumaire akaba rero uyu munsi tugiye kuganira kuri yansanganyamatsiko cyangwa topic nababwiye ijyanye n'ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga turebe bihagaze gute muri iyi minsi nsundi twazikoresha gute turebe n'ingaruka biri gutera turebe ariko nanone nk'abagenzi bajya mu ijuru nk'abana b'Imana turebe ubundi ijambo ry'Imana tugwa ko twagakwiye kuzikoresha gute uyu rero usibye kuba ari umuganga ntabwo ari umuganga gusa ni na rwiyemeza mirimo washoye imari mu ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga ariko nanone mu itangazamakuru akaba mujye mubona igitangazamakuru gikomeye cyane cyangwa umuyoboro wa YouTube ariko n'izindi mbuga nkoranyambaga nyinshi witwa Nkunda Gospel utambutsa ubutumwa bw'iyobokamana akaba rero ari nawe CEO cyangwa akaba ari we muyobozi ariko ari nawe wagitangije munyemere tumwakire Dr. Bob Shalom Shalom. Umeze neza n'amahoro? Ibyo bintu byose uvuze ni ukuri. Ibyo bintu byose ntabwo ari ukuri se? Harimo akantu ko kubikabiriza rukuntu nyine abanyamakuru mwabigize umwuga. Hari ukuntu nyine bafitemo akantu ko kubigira binini cyane. None se ntabwo uri umuganga? Reka nkubwo abatumirwa baratumirwa. Ngo nabishoyemo imari. Duhere wa, reka nzi yo mudatuma abantu bagira ngo ndabeshye. Icya mbere ni uri umuganga. Ndiwe. Okay, icyo navuze nicyo urumva uri umuganga icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri. Washoye imari. Nta gukoresha umuyoboro wa YouTube channel twa Nkunda Gospel. Urutonde rw'abashoramari bari muri kino gihugu. Oh no, hari igihe tudakoresha Ikinyarwanda cya nyacyo. Ariko nyine, ariko icyo nakoresha ni Ikinyarwanda cya nyacyo. Oh, YouTube channel twa Nkunda Gospel ni yawe. Yego ni yanjye. Okay, nyine no muyoboro YouTube channel no muyoboro rero wa YouTube cyangwa channel ya YouTube ni yawe niwe wayitangije. Ubwo rero bura nubwo utaba wibarira. Ejo nimerutse kubaza umuntu ndimo ntegura ino topic. Nibaza ngo YouTube channel ifite aba subscribers ijana. Iri monetize. Nama ngo ubu igeze ku gaciro k'amafaranga ngaya. K'ibihumbi ijana. Ifite aba subscribers ibihumbi ijana. Kandi wowe wibuke ko ufite ibihumbi nka 240 ngaya. Iri monetize. Uza amafaranga yambwiye na Romeo yarambwiye ngo iyo ngiyo kugira ngo ibone aba YouTube amwe nyashore mu bindi yarambwiye ngo byibuze ntabwo iri munsi ya miliyoni 10 ngaho ndabeshye se kwibi bintu bibamo ikindi kintu nibagiye kubwira abantu nimo mvugana n'umwe mu bantu nzi batangiye YouTube za gikristo kera abantu badukurikiye urumva abantu tubwira ari abahanga nabo babizi umuntu witwa Byishimo Espoir ndanamusuhuje hafi arambwira ati mu Rwanda numvise ngo umuntu wese bashakiraho ibyo bintu bya YouTube byose ni docteur kuko nzi n'abantu anyway akangaka nakoreka nkavuge kuko wigeze kumfasha abantu bakurikira YouTube channel ari YouTube channel y'ikiganiro yitwa Holy Room mu minsi ishize abantu barayihakinze barayibye nubwo twe nyine hari igihe buriye ku rwanda urugamba rwiza no guceceka kubona ko arano tujye kuri YouTube ngo batwibye twe byabaye ngombwa ko tubikora bucece ahubwo tukazavuga umusaruro
kwiharura numukozi imana rero niwe adufashije kugira ngo yongere garuke uje ufasha naho ndi neti bose babireba niwe wamufashije hari nitwa Evangelize Romonde nitwa Evangelize Romonde yitaba BKM ya BKM zirahari ni nyinshi cyane nese murumva ahubwo akantu mvuza ngo navuze umushora abana ni gushaka indi title nongeraho yego urumva ko rero dufatiye runini cyane muri gospel umunsi rero uguhuza ubuganga ukanashora imari mu itangazamakuru cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga harimo na YouTube channel muno minsi irimo ikoreshwa cyane nicyo cyatumye tugutumira ngo tuganire rero ubona bihagaze gute hari abantu bavuga ngo nigeze gutumira mudamu witwa Gatara Angelique mama Angelique aravuga ati YouTube channel isazije abantu icyo ni kimwe undi nawe tukuvuga ngo YouTube channel izatuma abantu bicana indi ngo YouTube channel itumye abakozi b'Imana bamwe bandagara baranandavura yarabirebeye kuri kesi y'abantu baje basebye umuntu babigambiriye nyuma baragaruka bavuga ngo twarabeshye abona n'undi muntu none waje ahanura ubuhanuzi bwo guteka imitwe kuri YouTube wasigaye hari abahanuzi b'Imana n'abahanuzi ba YouTube umvaho bigeze izo ni imvugo zikoreshwa hano none nagira ngo ngubaze ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga ubona rihagaze gute wowe yego ndashaka gutangira ngushimira kuko umugisha komeye cyane ko abantu bavuga kuri bino bintu abantu babiganiraho banabivuga neza ntago ari njye njyenyine ariko kuba mwamisemo mukangira icyo kizere rwose nka televiziyo y'isibo n'ubuyobozi bwayo bwose ndetse namwe noneho ndabashimiye cyane byimazeyo yego natwe turagushimiye mbere yuko ntangira kuvuga kuri kino kibazo rumbajije abantu bamenye ko imbuga nkoranyambaga ni ikintu kigali ni imbuga nyinshi si YouTube gusa hari za Instagram barazizi za Facebook kumva muri zose niyo nafite imyaka myinshi buriya ariko ngo batagikoresha cyane bayifata ngo nk'umusaza unabonye ziri gutrendinga cyane mu Rwanda ni YouTube TikTok na TikTok na X ubu ngubu nizo mu Rwanda zisa naho ziyoboye izindi ariko burya ngo na Telegram hari abantu ngo bayikoresha benshi Telegram barayikoresha ariko kubera ko ifite kuni ifite ibintu bya privacy cyane n'iki ibintu by'amabanga ikoreshwa cyane n'abantu nyine ubwo bafite ibintu by'amabanga n'inkizo bitaza Snapchat n'iki yego so urumva ni ibintu byaje bigamije gufasha ntekereza ababikora cyangwa se bano banyirazo nkuko babivuze babishoyemo imari bagamije ibintu nka bitatu cyangwa bine ikintu cy'ambere bari bagamije cyangwa se babagamije n'uguhuriza abantu hamwe kurabigiza no gukora ikintu kizahuriza abantu hamwe mu kinyarwanda rimvugo ivuga ngo ahari abantu haba hari nibintu yego cyangwa se nyine ufita abantu ufite nibintu wagiza mu rwo kabona cyakintu nkoranyambaga gikoranya yambaga cyangwa se ba abantu urumva ni ikintu ukoze gikomeye cyane noneho rero si nibyo gusa icya kabiri haba ari ahantu ho gusangirira amakuru atandukanye y'ibiri kuba yibigezweho ndetse n'ubumenyi uburya zino mbuga nge niga muri kaminuza YouTube nibwo nayimenye cyane nabwo nayikoresheje ariko nayikoreshaga mu kwiga uburya byaranyoreraga ntekeza ari nabandi bantu benshi babikunda cyangwa se babayeho gutyo byaranyoroheraga kureba video za YouTube kuzigiraho kurusha inyandiko cyangwa se ibyo mwarimu ya presence muri class urakurikira ukanabyumva ariko ibyo ntumvaga byaranyura kujya gushaka amashusho yabyo kuko buri amashusho amara mu mutwe igihe kinini cyane umutwe ushobora kuyafata igihe kinini cyane kurusha iby'inyandiko ibintu biri mu buryo bw'amajwi mu buryo bw'amashusho biroroha cyane kugira umuntu abigumane igihe kirekire mu mutwe we rero urumva icyo ni ikintu cya kabiri ikintu cya gatatu wenda sindi bukomeza list urumva ni ndende cyane ikintu cya gatatu bibafasha nk'uburyo nyine urumva abantu bashoye imari utegereje ko ari ikintu kizavayo bibafasha nabo muri bwa byo kugira ngo bagire ikindi kintu binjiza mu mifuka yabo mu buryo bw'ubucuruzi bwo gukorera amafaranga yes noneho rero iyo mimaro nk'uko nyivuze ari itatu cyangwa n'indi myinshi ni nayo wa muntu wagiye kuri za mbuga nkoranyambaga bigomba kumumarira ugomba kugira hariya kuri zira mbuga nkoranyambaga hakaba ari ahantu ugiye guhurira na ba bantu
kunje nahereyeho ba bantu ba baje nabo baje kuri zambuga kuri ya Facebook kuri ya YouTube kuri za X naye ukaza na ujeho ubwuma kwahura nabana ari ugahitamo abantu hurira yo nawo imana ishimwe ko wenda abantu mu kiganiro cya Holy Room ni kiganiro cya Gikristo gitambwa kuri televiziyo ubugomba kuza nk'umukristo wenda mvuge ko ndwa abakristo cyangwa se n'undi muntu wese wishaka kuba ubuzima nyine buhindutse ubuzima bw'umumaro ubuzima bw'umumaro uba wahaje kugira ngo uhure n'abantu mu mumaro bagufasha kugira ngo ubashe kwiyubakamo cyangwa se kwihinduramo wa muntu mwiza kurushaho wa muntu wifitiye akamaro ufitiye n'abandi cyose societe akamaro iyo utaje ufite yo target cyangwa se ufite icyo kintu mu mutwe birakwangiza cyane kuko hari byinshi uhura nabyo ugasanga birangariyemo bikagutwarira umwanya turuze kwigaruka wenda bikagutwarira umwanya kandi atari byo nyirize wakabari kumara umwanya cyangwa se uri gutaho umwanya wawe ikindi nkuko nari mbivuze ni ikintu n'ahantu kukwiye gukura amakuru ariko meza nanone kujya kureba amakuru ngo yabagize bari cyane hari ibintu ubona butakwiye gushamandukira ahubwo wenda kumenya ya makuru akwigisha niba ari nk'icyorezo cyaje Mpox muri iminsi ari Mpox kamenya ngo indwara yaje bayirinda bate ugakurikirana imbuga zitandukanye bivugirwaho ukabimenya urumva muri ubwo buryo iragufashe kugira ngo umenye ya makuru ukeneye ari bugufashe muri wowe ndetse abino gufashe no kwirinda urumva ububyungukiyemo bikomeye cyane kurusha wandi waje gusa aje gushaka andi makuru atagize icyo ari umumaro wenda undi mumaro ntavuze nuko bidufasha kuruka no kwidagadura ariko none niho hantu akunda kubamo era cyangwa se ikosa rikomeye cyane ugasanga umuntu ari kwibeshya ko ari kwidagadura muri bya bindi ari kwidagaduriramo akaba ari nahaza biza harimo bya bindi bimwica ntago nshaka kuza kwihuta cyane buryo ntaza gusiga ikiganiro kuko wenda ari ukuntu wakiwe niba ziruze kubaza kugira ngo nze kubikomozaho gusa icyo navuga ni icyo iki hanyuma wenda nsoza nuko ari ibintu bikwiye kuzana ibintu gifatika wowe uzifite wowe uzikurikira haba hari uburyo bwinshi butandukanye bwo buryo wakoresha zambuga kakuzana ikintu gifatika yego urakoze cyane umaze kutubwira ba rwiyemezamirimo batangira cyangwa bajya guhanga zino mbuga nkoranyambaga nk'uko byumva nyine ni imbuga zikoranya imbaga ivuze gukoranya no guhuza imbaga n'abantu nyamwinshi muri izo ntego bafite zo kugira ngo bahurize abantu hamwe abantu nuko basangira amakuru ajyanye n'iterambere ikindi nanone babashe gukorera amafaranga kuko ubutunzi buba mu bantu no kugira ngo muri urwo rwego rw'ivugabutumwa wavuze abantu babashe babahuriye hamwe basangizanye ubutumwa bagura ubwami bw'Imana mu Rwanda rero hari nizo ngo twagiye tumenya twaratinze cyane kuko wahangiza imbuga nkoranyambaga twebwe nabango tubyitwa iki mu Kinyarwanda duharaye urumva ubu ngo ahandi ho ngo zari zimaze igihe cyane nari nabajije ikibazo rero nacyo ngiye guhita nkomeza wiyo kidusobanure neza urakoze no kutubwiye no kubanza kudusobanura wiyo tuze kubyumva neza mu Rwanda rero ikoreshwa ry'izi imbuga nkoranyambaga rijyanye n'intego abazishyizeho bari bagamije yego urakoze cyane ni ikibazo cyiza kugira ngo nyisubize wenda byasakuza kwifashisha hari igihe n'imibare ngo simvuga bino bintu oya na nuko bibona utuko kuko ndabivuga uko mbibona ntano na benshi urumva ukoresha imbuga nkoranyambaga icyo ni kimwe uhura na benshi abari mu kazi k'imbuga nkoranyambaga ikindi no kwa muganga bo wakira ikindi umuntu anarebye imyaka yawe na generation uracyari muri abantu twita ngo ni generation y'aba.com aba.com ni bamwe ngo bakoresha computer numise mu Rwanda ngo hari ibyiciro by'abantu ngo hari aba BBC aba BBC ngo ni born before computers abavutse mbere yo kuza kwa internet ni yego noneho hakaba ngo n'aba.com rero ngo nabavutse muri iki gihe cy'ikoranabuhanga aho nabonye muri Amerika bagira imyaka babita ngo naba Gen Z twebwe ni wacu ngo naba.com abo nabo ntago baragusiga birirwa nabo ukurikije uko rero dukoresha imbuga nkoranyambaga ubona biri mu ntego muri izo ntego bazishyizeho bari bagamije nari mvuze ngo kugisubiza byasaba imibare ariko ndagisubiza n'ubundi uko kiri cyangwa nuko mbibona ntabwo
ntabyera ngo de niko bavuga mu Kinyarwanda ntabyera ngo de kuko harabikoresha mu buryo byagenewe ariko hari n'abatandukira ibyo byico biri rwose birahari nubwo ntavugana ngo kimwe ni 20% iki ni 80% ariko ibyo byico birahari gusa ikibazo gihari muri kino gihe cyaciciro cy'abazikoresha nabi kiri kudomina cyangwa se kiri kuganza icyo kiri hejuru ari nabyo mubona biri kuba ibibazo kuko buriya ariko reka kinabe hejuru nk'abakristo buriya ikibi cyamamara kurusha icyiza Siniwe kano ajya bavuga mu Kinyarwanda niba ngongo umuntu ngimbwe muriye ngakanarya imbwa ngo cyakamara cyane ari iki bashaka kugaragaza nyine uburyo bitangaza no kuberekana ngo inkuru suko imbwa yari iyo umuntu ahubwo inkuru nuko umuntu yari imbwa urumva abantu bihutira kuya cyakintu kibi cyane cyakintu kirenze akaba ari cyo bongereze bango bad news is a good news inkuru y'ikibi niyo nkuru yamamara niyo nkuru icuruza ibyo rero nicyo kintu kiri kuza kikatwafita kikagira n'ingaruka muri zino mbuga zacu dukoresha za buri munsi na hano mu Rwanda nuko abantu kandi niba koko nasohoye inkuru mbi cyangwa sinashyize hanze amakuru mabi nkabona abantu niyo bashamadukiye nibashaka kureba n'ejo nzasubira nyine nge gushaka indi nkuru mbi mure ndi gushaka za nkuru abantu banyeretse ko bashaka ariko turuze kubigeraho nubwo wishimiye gushaka izo nkuru zimeze gutyo niki uri kwangiza kandi suri kwangiza gusa abandi cyangwa se ibindi nawe ubwawe uri kwiyangiza mu bundi buryo soza kuri icyo hari abantu bazikoresha neza hari n'abandi bazikoresha nabi hari abazikoresha icyo zakorewe zigomba kuba zikoreshwa ariko n'abandi bazikoresha mu bundi buryo utari bwiza yego urakoze cyane no gushyiraho uwo mucyo imbuga nkoranyambaga dufite abantu mu Rwanda ubwo twebwe iyo tuvuga ntago turi abanyarwanda gusa hari n'abandi badukurikira benshi nk'abantu b'Imana kuko Isibo TV igera ku isi hose hari abakoresha imbuga nkoranyambaga neza hari n'abazikoresha nabi duhereye iwacu mu Rwanda ukagenda ukagera no ku isi twarebye banyirazo bazishyiraho icyo bari bagamije iyo tuvuze ngo kuzikoresha nabi no mvugo kenshi bakunda no tubwire batuganiriza ngo imbuga nkoranyambaga ni nziza zikoreshejwe neza ngo ariko zakoreshwa nabi ngo zikaba mbi nanone kuzikoresha nabi ni gute cyo ni kimwe duhe nk'ingero nk'eshanu hano mu Rwanda bavuga ngo hano hantu zakoreshejwe nabi ingereshaje ubu ngubu iyo turimo tuganira mu Isibo TV ni televiziyo kimwe y'urubyiruko y'abantu b'abanyabwenge bakurikira bajyana n'isi aho igeze ikindi bakeneye ingero kukuje ukabivuga nkuko hari nk'abasaza nyine bangu ntibaho kuri social media uje nk'ubu ni mpamvu ntatumiye umusaza ni dufite bantano tayisire bavuga amagambo y'ubwenge abagabo mu rugo bati mpoye n'umugabo muzima w'Imana kandi wangiriye akamaro ariko uje aho bati nese ko atabaho aratubwiye iki kandi atabaho niyo mpamvu twatumiye umuntu w'umujene ikindi wike ko bavuga kwiza imbuga nkoranyambaga ziri mu biri gutuma depression mu rubyiruko yiyongera kuko umuntu arashyiraho ifoto yagira 180,000 bayirebye undi yashyiraho yagira abantu nk'ijana bonyine ngo agahita arwara agahinda kumva yababaye ko bavuga ko mu Rwanda depression igiye kwiyongera si mu Rwanda wonyine no ku isi hose none wagiye kuzana depression iterwa n'imbuga nkoranyambaga ntabwo ari igihe ahubwo yaratangira okay yaratangiye rero urumva tuganira tuba tugomba kureba no kuri social media ni iki kiri kuvugwa ni iki kiri gutrendinga what's going on kugira ngo abo tujyanye b'urubyiruko ajye tuvuga ngo nuko bimeze mperuka kwakira urubyiruko twari muri projet y'umuryango w'abibiliya mu Rwanda yitwa Young Samaritan turimo tureba imbuga nkoranyambaga turamubaza ngo amasaha umara mu masaha 24 y'umunsi ni amasaha angahe umara kuri social media kwa hiyo ntabeshye ngo amasaha make ngo ni kimwe cya gatatu cy'umunsi bivuze ngo amasaha 8 yose ari kuri social media ngaho hito bivuze ubwo nta make yatubwiye ushobora gusanga ari no munsi amaraho ujya wumva ni mvugo dukoresha ngo hari abantu batuye ku wundi mubumbe cyangwa ku yindi si ya social media yego twaramaje ngo nibiki urebaho umwe yatubwiye ko ngo ajya agiye kureba amapiano dance y'amapiano ndi twaramaje ni iki kintu uri murebaho yatubwiye amakuru yari matrendinga urumva yabayago na ba jihad ati ngiye ibyo ngibyo nibyo maze iminsi nimwe ibyo tubeshya nya wavuga ngo umwana wanjye ngo ni umukristo ariko ari mwisi ibyo azabireba bavuga ko icyiza rero urabimubwira byose ukamwereka ibyiza nibyo ahubwo yabigera makamenya guhitamo icyiza ibyo rero niwe gutera ikibazo rwose tubiganireho rwose biri kuba ku bantu bacu no mu bantu bacu sibyo hari ikintu dute tuvuga ngo
mu izina rya Yesu kandi ibyo bintu biri kuba ku mwana wawe biri kuba kuri musaza wawe biri kuba ku muturanyi wawe biba ku muturanyi wawe ejo bundi bizagera iwawe wowe nutabizana ariko umukozi wawe azabizanira umwana wawe usanga turi twese nta ntidufite abakozi biba byiza ko nituriwe ikibazo umuntu atakireba nkawe akireba nk'umuryango mugari kugira ngo dukize umuryango mugari cyangwa tubwire icyiza bamenye icyiza n'ikibi yego uburyo nasobanura zikoreshwamo nabi nari nabikomojeho ni uburyo bwo gutangaza amakuru atari meza atari yo ndetse n'ibihuha wenda n'inzego zijya zibivuga zikanabikurikirana nicyo kintu cya mbere gikomeye abantu bazikoreshamo nabi ugasanga uri gutanga amakuru nawe udafitiye gihamya kandi amakuru akaza ari amakuru abantu bari buhite bakira ntuse nk'ubu aka kanya urabona abantu bamaze kumenya muri Holy Room namutse mvuze ngo hano hasi nkubitanye na Christian ari mu nkavuga ati n'amafoto burya ni mu bihakana ndayazana kandi nta mfite cyangwa ukana editing ukankuraho umutwe ugashyiraho mbese ntimubibona akaza ka editing gutya agahita gutereka muri iyo ntebe nk'uko wicare agahita aterekaho agahita akata nk'umutwe gutya wicare agahita awutereka ku yindi foto iri hari hasi ugasanga abantu bagize ngo ni wowe ugasanga ntago ari amakuru meza kuri wowe ndetse no ku bandi bantu bari buze kuyakira cyane b'inshuti zawe n'aba bantu babatagamije kukwifuriza ikibi kuko n'abantu burya mu makuru mabi bayabona nk'amakuru meza bitewe n'uko n'icyo bagushaka n'uburyo bagufata ikindi cya kabiri hari abantu bazikoresha nk'uburyo bwo kwihimura bwo gutukana n'iki mujya mubibona nabyo ni uburyo bukomeye ndetse bubi cyane zikoreshwamo budakwiye ibindi byo by'ubutekamutwe n'iki ntago nabijyamo cyane warumbajije ku ngero nke eshanu dufate ingero nke eshanu zaba kavuga ati ahangaha imbuga nkoranyambaga zakoreshejwe reka dufate nk'urugero rw'iwacu muri gospel mujya mubibona abantu utubwire muri gospel n'ahandi yose kuko ubu turi mu mbuga nkoranyambaga nta kibazo ndahera iwacu ujya gutera uburezi kandi ahangaha urumva icyo tuganira nta kibazo ikiganiro cy'abana b'imana kandi buri muntu wese ni umuntu waremwe n'imana buriya wese aratumuha agaciro uyu munsi ashobora kuba atarakizwa ariko ubutumwa yumvise ahangaha oya impamvu ndi kuvuga gutyo hari igihe ushobora kuvuga bariya bagatekereza ko uri kubibasira kuko bada adakijije n'urugero twatanze noneho bikaba byiza wivugiye bene wanyu musangiye ibyo bibazo n'imyumvire kugira ngo bo kuko iyo myumvire mujya kuyinganya no bajya no kujya ku rwego uri kuvuga bari kubyumva bari buze kumva ushaka kuvuga yego ariko nshobora gutanga urugero rwa kanaka ugasanga bahoze yivanze dutanga urugero nta muntu tuzagukomeretsa ni urugero rw'uburyo imbuga nkoranyambaga zakoreshejwe nabi nture twanakosora gute zigakoreshwa neza urugero nari ngiye gutanga rwa hafi rwa Yarunje hafi hari abantu bamwe mu minsi yashize babonye cyangwa se bajya banabona nk'umuhanuzi wabikomojeho dutangira nk'umuntu araje yise umuhanuzi kandi urumva bamaze kwita umuhanuzi twebwe tugukurikiye ari ubundi butagatifu twaguhaye kumva umuhanuzi kuba wise umuhanuzi gusa birahagije ko twigwe nta kindi kintu turi buze gushyiraho uretse gutegereza ibyo wavuze bikazasohora kandi ibyo wavuze bizasohora ryari se igihe imana iyo mana yabikubwiye nyine yateganyije ko bizasohora bivuze ngo nta bushobozi dufite bwo kubisohoza ndetse nawe wabihanuye ububitegereje nk'ibizasohora rero nta muntu buriya nta muntu wakwita ko uri umunyabinyoma mu gihe ibyo wavuze bitasohoye keretse na nk'uyu munsi uje ukatubwira ngo imperuka iri kuwa gatanu aho ngaho ko tuzi ko rwose ijambo ry'imana rivuga ko n'uwo munsi utazwi tuba tuvuga ati uri umunyabinyoma hakanya nje nkano nkavuga ati imana inyeretse gukoreye ubukwe aho nta kindi cyagikeneye kujya mumenye ko navangiwe ndi umunyabinyoma ariko niwe umuntu aje ku izina mbuga nkoranyambaga akavuga ngo ndi umuhanuzi menesiyasi dutaye n'imana irabwiye uri umugore wanjye mwarayibonye iminsi yashize ndumva nde byabayeho ni mama asia mama asia madamu wa Theogene nyakwigendera avuga ati imana yambwiye ko uri umugore wanjye n'iki byose se nka miriya se urabona nta uriya muntu uje kumushinyagurira kuko aracyarimo icyage cya morning aracyarimo icyage cyo kuririra cy'icyunamo cyo kurira uwo yabuze uzi muri cyagihoje kumusonga
nta mugabo akeneye kigege aka kanya ntago yagikeneye simbizo ukameze ntago ndi kumuvugira sino muvugizi ariko aka kanya ntagakeneye kuza kumubwira akagukeneye nk'umugabo nta nubwo yewe ari ngombwa kuza kumubwira kari wowe imana ahubwo ntekeza imana yabikubwiye wewe wagira n'umwete wo gusaba kujya imana kuko ari ukomeretse imana ibanze ibimubwira na bimwemeza sundi bwo umunaza umunaza kuri social media abanyango tujye kumumfasha kumumwumvishiza kumumuteretera nicyo shakubwira nicyo shakubwira icyo kintu izino mbuga zazanye ikintu kitari cyiza ariko cyiza mu gacyo ariko bona kitari cyiza cyane ibi byacyo nibyo byinshi kurusha ibyiza byacyo ikintu cyo gushaka kumenyekana ukumva twese turi kurwana no kumenyekana umuntu agaguruka nta kindi kintu ashaka nashaka wenda ngo ibyo avuga bimari ugira ikintu abantu bimarira ntashaka wenda ugasanga ashaka kumenyekana kabiri n'amafaranga uwo muntu bivuze ko ikintu cyose gishoboka azagikora ikizamuha amafaranga kikamuha kumenyekana atitaye kuko akenshi nk'uwo muntu ubusanga nta zindi values nta bindi bintu bimuyobora bimugenga mu buzima bwa buri munsi nta principles nta ubuzima bwe bubayeho mu kigare muri ndabyutse ndaryamye nta kintu kimuyobora nta kintu kimugenga yavuga icyo ashaka cyose yakora icyo ashaka cyose abayeho mu buzima busa nko kwiyahura gandamuki kandi ubwo buzima bwandamuki ni naho haziramo ya mvugo ngo mpemuke ndamuki wisanga none atari no kuramuka gusa ahubwo no muri kwa kuramuka uri kugenda uhemuka so ni rumwe mu rugendo ari ntanze rw'abantu cyane cyane nkani wacu muri zino mbugazi ziyobokamana bakunda kuza bitwikire yashusho ko niyita umupasiteri niyita umukozi w'imana niyita umuhanuzi niyita iki byorohera abantu ko bazamugirira icyizere none wamugira cya cyizere nawe azashyukirwa akomeza avuge n'ibindi byose ejo ati uri umugore wanjye je avuga ati mwabonye n'uwaje nyuma avuga ati uriya ni njye wamwishe ngo namuye amaraso ye kandi imagine ukaza kwirata ibyo bintu none ukaza kubivugira ha hantu na wa muntu ashobora kubibona wakomeretse ufite icyo gikomere cy'uko yiburiye uze kumusonga so urumva ni ikintu ni kimwe mu rugero rw'uburyo izi mbuga zakoreshejwe nabi urundi rugero wenda natanga ni buno buryo ujye ubona hajya hagera igihe agakwirakwizwa amafoto y'urukozasoni n'amavideo y'urukozasoni murabireba hari n'igihe ukubitana na rwose utashaka kuyireba iyo foto y'uwo mukobwa cyangwa se umugabo y'iki ugakubitana biba utashaka kubireba ndabizi ko hari abantu rwose bakubitana nabyo ugasanga ugiye nko kuri Instagram ugiye kuri YouTube wisubona iki video ati tumuguye ati video ngiyi twayibonye yose yageze ukabireba utarubigamije ariko ntago ariko byagakwiye yaba nura wabishyize hanze iki ntago ariko byagakwiye kuba bimeze kuko ntago izi mbuga zagiriyeho imbuga zinyuzwaho ayo mashusho mabi zirahari zirahari rwose zirazwi ntago ndi hano ngo nzivuge nta nizo ndi buvuge zirahari ariko kuba harakozwe izindi zo kunyuzwaho ayo makuru n'iki ntago arizo mbuga zikwiye kunyuzwa aya mashusho n'aya mafoto y'urukozasoni yego urakoze cyane iyi mbuga nkoranyambaga zikoreshejwe nabi bigira izihe ngaruka cyangwa biri kutugiraho izihe ngaruka kubera ikoreshwa nabi iryo mbuga nkoranyambaga ingaruka zirakomeye cyane kuko ingaruka ziri ku bantu nka ku giciro nka bitatu umuntu wa mbere bigiraho ingaruka buriya umuntu wa mbere ugaragara duhita tubona ni wowe uri kubireba mpostinze ibintu nshyize hanze ibintu ndatwitinze ibintu Facebook Instagram cyangwa kuri Snapchat nshyize ibintu wowe ubibonye wa mbere niwe byafekta kubera ko niba umara umwanya w'ayo masaha 8 wavuze kuri za mbuga nkoranyambaga ugasanga uri guhora buri kanya buri minota 10 minota 5 ubona ya mashusho ubona ya mafoto amwe twavuze birakwafekta kukugeraho no mu byo waba urimo byose ukaba uri kwitekereza byawe nta bitekerezo bizima ukigira kandi kuba utagifite ibyo bitekerezo ku buryo kuba za ntekerezo zawe ziwugiye muri biriya zimwe zirakudindiza no mu kwitekerezaho cyangwa gutekereza rya terambere ryawe kandi nanone birakwafekta cyane mu buryo bw'imitekerereze
kubera ko niba uri tuvuge ndi kuri amasho y'ubusambanyi akanya hari impinduka zikubaho ndani mu mubiri kubera ibyo bintu uri kwakira uri kubona izo mpinduka rero bitageze uko bigomba kugenda hari izindi ngaruka zigenda zigira ku mirwa wawe ndetse zikagira no mu ntekerezo zawe ibyo ni zimwe mu ngaruka zigaragara kuri wa muntu indi ngaruka ikomeye cyane abantu batajya bitaho buya nta kintu gifite agaciro mu buzima bwawe gifite agaciro mu buzima bwawe nk'umwanya time imana yaguhaye ko buriya no kubaho kwacu tuyubarira mu gihe tuvuga ngo Kristo amaze imyaka 30 Dr. Bobwe namaze imyaka 40 urumva turi kubara muri cyagi none ya masaha 8 ya masaha 3 upfusha ubusuri kureba byano bitakugira kama uri gutakaza ubuzima bwawe ahubwo ibyiza nitwanagakoresheje imvugo ivuga ngo gutakaza umwanya tukahita gutakaza ubuzima ko bwa buzima bwawe bya bintu wa mwanya wakoresheje wiyubaka ushaka bya bintu bikugira mwiza kurushaho bya bintu bituma ukora icyo ugomba gukora gukora cya kintu bereyeho uri kutakaza bivuze ngo uri gutakaza ubuzima bwawe iyo ni ingaruka ikomeye cyane ni ikintu gikomeye cyane kizanagira ingaruka mu gihe kirekire kuko igihe cyatakaye ubuzima bwatakaye ntibugaruka so kiri mu bintu by'ingaruka mbi zikunze kuba cyane kuri wowe consumer wowe uri kubireba none indi ngaruka ni kuri wa muntu wabitanze buriya dutekereza ko uriya muntu wabitanze wabishyize hanze wayipostinze nta kibazo agira ariko reka nkoreze nk'ibintu nk'ingiro nka rumwe cyangwa ebyiri uburyo bumwe bukomeye bikunze kuafektamo bano bantu n'abantu bashaka gukurikirwa bashaka kumenyekana bashaka kugira abantu benshi babakurikira babana nabo babereka ko bahari so akabikora rero akabashaka muri wayo kwereka bya bintu bibi bidafututse iyo rero agejeje igihe abibura kuko ibyo bamenyereje ntibaza ntababona iya babuze rero niho za depression wavugaga zizira za depression isolation kwigunga buri hari ikintu abantu batekereza ko imbuga nkoranyambaga zaje gukoranya abantu no kugira ngo wenda irungurishire ariko kiri mu bintu byazanye cyangwa se mu ngaruka zikomeye cyane zikunze kubaho ni ikintu cyitwa isolation and loneliness kwa kumva wigunze ukumva uri wenyine kuko mubona abantu benshi bari kumara umwanya muri telefone ba bantu muri kumwe ngo muri salo muri kumwe mu rugo muri kumwe mu muryango muri kumwe mu rusengero muri kumwe bo ntubabonera umwanya kandi bari aba nibo niyo bakakugira umumaro navuga ko kumara irungu niba ariko nabyita nibo bantu bari hafi ya biri social kurusha wa muntu muri kuganira ari muri Texas ari muri Uganda ari muri Nyagatare uri Kigali wa muntu muri kumwe iyo wimenyerejeho bwa buryo bwahariye none tekereza wa muntu atari online none uzajya kuvugisha wa muntu mubana mumaze icyumweru mutari kuvugana wibere kuri telefone na WhatsApp so ugasanga byari ni ikintu cy'ubwigunge twe tugatekereza ko abantu bajyana bahurira bajyana bari kuganira ariko bikarema cya kintu cy'ubwigunge muri bo so ni kimwe mu bindi bintu nyuma y'iyo za depression tuvuga n'iki ni kimwe mu bindi bintu zino mbuga nkoranyambaga ziri gutera ikindi wenda indi ngaruka bikunze kugira muri rusange cyangwa se ntekereza bizagira ni kuri future generations ni ku miryango ko bino bintu dukora ntago ariko tuba tubyigirira tuba tubigira n'abazadukomoka tuba tubigira n'abantu benshi abantu bajya bivuga tugatekereza ko wenda ngari ibya politike ngari gahunda z'igihugu kari iki ariko biratureba kuko icyo buri kintu cyose nabiravuga ngo icyo wibye nicyo usaro what you sow is what you reap icyo bibye ni cyusaro niko ni principe niko ubuzima bwatse niko bumeze nubwo wenda hari abagira amahirwe ukabiba nabi ukazagira wenda ukabona undi musaruro mwiza bica bibaho ariko ayo ni amahirwe ihame nuko icyo ubibye uragisarura kugisarura rero ntago ushobora kutagisara mu kwezi ukibibyemo ukazagisa mu myaka 25 iri imbere ukazasanga ugiye gusarura cya kintu cyangwa se imbuto za cya kintu uri kumwe n'urubyaro rwawe uri kumwe n'umugore wawe
nese reka nkweze nk'urugero nk'umuntu wa post nzi photo yambaye ubusa cyangwa se ibice bye by'umubiri ejo numvishe inkuru kanweshe n'urugero numvishe inkuru y'umukobwa umaze ngo gupfusha ubukwe inshuro zirenga nibaresha nibari zirindwi ngo buruko igihe cye cy'ukwe kigeze buri buke ubukwe bukaba muri icyo cyumweru cy'ubukwe hari video ye ngijya hanze ngiyo video ngishaka ko imaze nk'imyaka irindwi ifashwe yari arimo yari yambaye ubusari kwigira ibyo bigira noneho iyo video umuntu arayifata nk'uko nguko wabari babarize ari ukayifata ukayibika ukavuga tereka nkabike noneho rero iyo byageze icyo gihe cyo kuvuga urumva ntago ayifite niyo yabibwira umusore yabimubwira nk'inkuru nyine y'ibyamubayeho ariko nta ifite abafite ngayerekane sasa rero bigiye gutya bakayoherereza umusore akamubwira atari ku muntu ugiye gutwara uramuzi uzi ko yabiciye kuri iyi mihanda uzi ibyo yirwa akora ariko abantu n'abagabo n'iki byose ati ibyo bintu uvuga umugore wanjye rwose yambwije ukuri n'ibintu byabaye n'iki byose ariko bya ati yarakubwiye ariko yarakubeshye video zirahari byose birahari agahita amwohereza akavideo nese amwohereje video isura irimo wabihakana se so ubukwe bukaba burapfuye uwo mukobwa ngo bimaze kumenya inshuro zirenga esheshatu so icyo navugaga ni iki izi mbuga ntizibagirwa ibyo dukora isaha n'isaha wowe uri kubikora bizagira igihe bikugaruke kuko ntabwo mu myaka itanu iri imbere mu myaka icumi iri imbere waza ngo kereka wenda uje gutanga ubuhamya bw'uko wahindutse nuko wabikoraga uri kutubwira testimony ariko ntabwo waza ngo uhagarare uri kuvuga ibintu bizima tukuzi nk'umuntu wakoraga ibyo bintu watangaga izo video ibyo ni ibintu tudakwiye kwishimira tudakwiye gutamo umwanya wacu dukwiye kugendera kure yego urakoze cyane ndabona iminota irimo yiruka nka dusa naho mu mwanya muto tugana ku musozo hari abantu bavuga ngo nubwo izi mbuga nkoranyambaga zaje ariko ni uburyo bw'ibanga satani arimo akoresha kugira ngo asenye imiryango akavuga ngo ni gute wasanga mu rugo abantu bose buri wese yicaye na telefoni badashobora kuganira tuzi ko kera ndetse n'icyo biri dusaba ababyeyi bakwiye kumenyereza umwana inzira nziza akiri muto bakamwigisha gusenga atari ko kumwigisha gusenga bose babari muri Chelsea babari muri Manchester babari buresa afite ibyo ahugiyemo buresa ari kuri telefone ababisenga bakavuga ngo nubwo mwibeshye ko imbuga nkoranyambaga zaje gukoranya imbaga ahubwo zaje gutandukanya imbaga n'uburyo satani arimo akoresha nawe urabyemera bagatanga n'imburira si uku byemera ahubwo nabivuze ko bimwe mu ngaruka zikwiye kubaho zijya zibaho zigaragara kenshi nuko usanga wa muntu wahoze uri kuganira nawe ari kuri kure ari bwirengagiza abantu ari kumwe rero bikazagera igihe none ba bantu nabo wenda wa muntu yabuze ajya kongera kwisanisha no kugana na ba bantu ugasanga nta mwanya mufite cyangwa se yitwaye na nyine yagaragaje nk'umuntu afitiye umwanya bikagaragara rero ko ntabwo ari hahantu hahuje abantu gusa ahubwo hatumye ba bandi musanga ubaburira umwanya ari kimwe cyo waruvuze rero ndabyemera rwose ko si byo gusa kuko ni byiza byabyo biraho nk'uko twakomeje tubivuga hari nawe rwose yagiye ifasha guhura no kumenyana n'iki ukaba uri hano ukaba wamenyanye n'umuntu uri muri Amerika umuntu uri mu Burundi uri muri Congo ukamwakorana akazi n'ibindi bitandukanye ariko ugomba no kwita kuri ba bandi mu bantu umunsi kundi ba bandi mwirirwana ukareba kuko niba zino social media zino platform izi mbuga zitatumye uwaburiye umwanya kandi bari bagukeneye yego urakoze cyane ukabona nk'igikoresho cya satani iyo kidakoreshejwe neza ku buryo umuntu udukurikiye igihe cyose agiye gukoresha imbuga nkoranyambaga azajya yibaza ikibazo ngo ngiye kuzikoresha neza ese ndi gukorera umwami cyangwa ndi gukorera satani satani nta kintu yaremye nta rubuga rwa satani rubaho nta muntu wa satani ubaho nta gikoresho cya satani kibaho ahubwo umuntu tutarajya no kumbuga umuntu ugahitamo akora choice agira amahitamo akavuga ati ngiye guhitamo icyo nkorera inzira nsha iyo nzira uciye rero niyo iri budetermine umwamukorera niba ariko iyo mvugura yizi ngo ukorere uwe mwami niri turi bumenye ngo ukurikije inzira zawe ukurikije ibyo urimo
uruwa satani nkuko Yesu yababwiye ngo muri abasa satani suko satani ni wabaremye ahubwo ibikorwa byabo byagaragazaga abo bariho n'izi mbuga rero ntabwo ari za satani ni imbuga zabayeho ku bwenge Imana yahaye abantu bayo ubwenge tugira nibyo dukora byose ni ubwenge buturuka ku Mana noneho ikibazo kiza kubaho ugaha ubwenge twabukoresheje nabi za opportunity twabonye twazikoresheje nabi za mbuga twabonye twazikoresheje nabi ariko se nk'ubwo twicaye nkuko aho rero yego izi mbuga izi YouTube ukazikoresha nkuko zikoresha ugakomeza ugacisheje mu ry'Imana ugacisha yihindura abantu neso ahantu na ha satani oye ntabwo izo mbuga ari za satani niyi myumvire ihinduke nabantu badukurikiye bajya babitekereza navuga ati turi mu minsi y'imperuka ibi ni ibya Illuminati ni ibya satani izi mbuga si za satani ni imbuga zakwiye gukorerwaho umurimo mwiza wo guhindura abantu wo gutanga amakuru ahindura abantu wo guvugiraho ibintu bizima byubaka abantu satani hubwo akabura umwanya kabisa yego ubwo zikoresheje nabi abari buhindutse satani cyangwa babaye umukozi wa satani kuko ntabwo bakiri kuri gukorera promotion satani Satani wagira ngo uburyo n'ukwamamaza none se wabajije wabajije wazikoresha neza ariko umukozi w'Imana Satani reka Christian abantu ariko ni ndwarwa nyina abantu bose barayirwaye bakunze guhimbaza imbaraga za Satani naga ibyo nakoze nubwo ndaturi kubiba ibyiza imbuga nkoranyambaga ariko Satani se kuki nge ubwo biranambabaza gushaka kugaragaza ko ikintu kibi cyangwa se nicyo kintu cyataye umurongo ngari cya Satani ngize imbuga za Satani ngi tekinoloji ya Satani kubera iki se nge mbifata ko ni cya kintu cyiza cya kintu cy'Imana bwa bwenge bw'Imana muri gukoresha nabi gukoresha nabi ni amahitamo yawe Nuzanamo Satani kuko iki cyo kiragutse ntago ndi bushaka ko tuza kukivuga cyane mu buryo bw'idini ni iki byose nubwo ikiganiro cyawe ariho rero ariko ni ibintu cyane by'amahitamo y'umuntu kuruta uko nituvuga Satani buri udakijwe utajya mu rusengero ari bwumve wenda bitamura biri kureba barokore n'iki ariko it's more of choice ni amahitamo nukora ibyiza uzabura uw'Imana nuko ari bibi uzabura wa Satani okay urakoze cyane gisubizo icyo nicyo washaka kuvuga Satani oya ufite iyo turi mutwiga uri abantu ukuntu muri kamere ye ariko n'abantu bateye uzacuye n'ibitabo by'abana buriye hari nk'ikintu wakuze bagukangije bavuga ngo urakoze nabi urumva ngo azajya mu muruta z'umuntu wa Satani ariko niko bimeze umuntu wese ukora ibintu biwe tubwiye kuki umuntu abibyari cyasaru nuko ra icyiza uzasarura ibyiza nuko ari bibi uzasarura bibi kandi uko twigishijwe mu myemerere umuntu ukoze ikintu kibi wese ikintu kibi cyose urumva kijya kwande ikibi kijya kwande hariya uriya mugabo uriya mugabo ni mukamukore promosiyo kwa nusiga geografi hano munsi ntabwo ari kwa satani hano munsi nta kibazo ubwo hari arakoze cyane bo umuntu nubwo uburyo butatu umuntu yakoresha imbuga nkoranyambaga neza uburyo bwa mbere wenda reka mbisome uko nari nabitangiriyeho wenda dusoza uburyo bwa mbere umuntu dukurikira akavuga ati ndashaka ko imbuga nkoranyambaga n'ikoranabuhanga n'iterambere njyana nabyo ariko ndashaka kuzikoresha neza kuzikoresha neza ikintu cya mbere kibihatse cyangwa kibiyoboye ni ukubanza nyine gutekereza ku mpamvu zijeho n'impamvu uja ahantu ni wo musingi wa byose kubera icyo uje kuri zino mbuga nkoranyambaga uje gutwika iyo mvuga urayizi yego uje gutwika gutwikirwa no gushaka kwamamara kwamamara mu buryo bwiza cyangwa kwama ubundi gutwika uko mbitekereza uko nubwo atari njye wazanye terime ni cya kintu kiri bukwamamaze utitaye inzira kiri bucemo kuko mujya mubibona iyo nk'iyo ngo umuhanzi agiye gusora indirimbo ngabanza gushakana kari mu mutwikire muzareba kenshi ibintu bibatwikira cyangwa se byano bituma aba trend avugwaho n'iki ni cya kintu kiri negative ntabwo avuga ngo ubwo ajya gusura indirimbo nziza ngo abanje kujya gufasha umuntu mu cyaro ngiyo nkuru ashaka cya kintu kiri negative aribyo nitwahereyeho so ikintu cya mbere umuntu agomba gutekereza cyangwa se ni ukureba ni iki kinzanye hano niho byose bihera kabiri ukaza ufite intention cyangwa se ufite intego y'abantu muzahurira
ukabuze ngo uyu nguyu nzamushyira ku ruhande uyu nguyu nzamwinjiza by'ikintu wakimenye umenye uburyo bwiza bwo kuzikoresha kandi zikakugira mu icya gatatu ukamenya ko zino mbuga njye mafata njye njya kuri zimbuga for business yego njye nzikoresha nka business niyo zantwara amasaha 5-6 10 mba ndi muri business business ishobora kuba atari amafaranga gusa ariko I think ko biba biri muri more of business urakoze cyane Imana iguhe umugisha ijambo ry'Imana nk'abakristo rero twaganiriye nk'abantu batuye ku isi bakoresha imana nk'imbaga ko ntago twakwibagirwa ko turi abagenzi bajya mu ijuru Imana idusaba gukoresha imbuga nk'imbaga mu buhe buryo cyangwa ijambo ry'Imana hari ijambo riri muri mu migani rivuga yuko udakwiye gushyushya inkuru y'umuturanyi wawe nicyo kintu uvuga nashaka kuvuga cyo gusoreza ni hame rya bibiliya so zino mbuga impamvu nkoresha iryo jambo zino mbuga ni ikibuga kigali nyine ni imbuga nkoranyambaga ufite umuturanyi ufite umuntu ufite account runaye wongeye mwita nk'umuturanyi niba hari ikintu kibi kimubayeho niba hari ikintu kitari cyiza kimubayeho wikihutira kugishyushya wikihutira kucyamamaza kuko nawe ejo ikindi cyakuba kandi abazagishyushya baba ndi washyurije inkuru bazaguruka nawe kwihutira gushyushya yawe ibyiza rero ntugashyushye inkuru y'umuturanyi wawe yego harakoze cyane Dr. Bob Sumaire wakoze cyane ku musanzu utanze kugira ngo abantu bamenye uburyo bakoresha imbuga nkoranyambaga neza murakoze cyane Christian urakoze cyane namwe kandi mwadukurikiye tubashimire cyane twibukiranye ko gukoresha imbuga nkoranyambaga ntabwo ari bibi ni byiza ahubwo hitamo uburyo zikoresha nuzikoresha neza zizakuzanira ibyiza nuzikoresha nabi zizakuzanira ibibi nk'abakristo wazifashisha urimo wamamaza ubwami bw'Imana ariko nutazikoresha neza wibuke gusibye urubanza uzacirwa n'ijambo ry'Imana kina amategeko y'igihugu arahari ngo arebe agenze uburyo zikoresheje nibasanga ari ibyo wangije cyangwa ari ibyo wakoze bigize ibyaha amategeko aragutegereje ngo abikubaze wakoze cyane na Kristo abayisenga tuzasubira ubutaha shalom.